Sonia, you are me.
Yesu n'umwami w'abami. Abagabo muvuze ngo iki? Yesu n'umwami w'abami. Abamama muvuze ngo iki? Yesu n'umwami w'abami. Ab'inyuma muvuze ngo iki? Yesu n'umwami w'abami. N'umugabo ndamuhamya. Yesu n'umwami w'abami. Nagira ngo dukomere Imana amashyi menshi cyane. Ndishimye ko mwaje mu gitaramo cyane. Basabiye umugisha mwinshi kwemera ubutumire bwanjye mukaza mu gitaramo cyanyu. Imana ibahe umugisha. Yesu nashimwe. Haleluya. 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 Mbere ikiganza umuntu mwicaranye umumbwirire ngo wakoze kuza mu nzu y'Imana. Umuntu uri ku ngoma abe yihanganye gatoya, dushingiye aho Imana yagiye idukura, dushingiye umubabaro twahoranaga mu mitima yacu. Nagira ngo nsaba abafana ba Yesu bazamure ibiganza hejuru. Nawe nicyo gusangira, njye ninjiye
imana ngikwereke Yesu umwakire na wewe cyo gusabira Thank you.
Ariko yo,
kugerageza byose bizere Yesu. Vuga ngo amen. Amen. Haleluya. Mwese mvuge ngo sawa. Mwongere cyane mvuge ngo sawa. Ibi bintu ni sawa rwose. Korari Heromoni mugende mwicare. Muririmbye nk'abantu bakuru rwose. Iyi ndirimbo iracengera mu matwi kabisa.